Hari umusore watwandikiye mu minsi ibiri ishize, ni umugabo wubatse watwandikiye ashaka ko tumugira inama, ndetse nawe udukurikiye wumva hari igitekerezo cyangwa inama watanga, wasiga comment, cyane ko comment aba azibona. Uyu mugabo yatangiye agira ati: "Nitwa Kanaka, maze imyaka 4 nubatse, gusa ntabwo turabona umwana, twatinze kubyara. Utarika ikibazo mfite kugeza ubu, umugore wanjye aramuhotera akambangamira ku buryo hari igihe kigera nkumva neza ngiye kwiyahura. Umugore wanjye andaza hagati ye n'undi mukobwa w'umukozi wacu udukorera mu rugo, nkabarara hagati ari abagore babiri. Uti kandi ibi byose byatewe n'umugore wanjye." Yakomeje agira ati: "Tubona umugore wanjye tujya gukundana, twakundanye ari nk'isugi. Yari ba bakobwa bakuriye mu madini batigeze bajya mu bintu byo gusambana cyane, batanabikunda cyane. Uti narabimukundiye, uti gusa by'irari nkajya musaba ko twaryamana kubera ukuntu namukundaga, ariko arabyanga. Uti yakomeje kumpakanira, gusa rimwe aza kumbwira ko ari nk'isugi, yabikoze rimwe gusa, uti ubu tubikoze yababara. Hashize igihe nkomeza kumutereta bino byacu by'abasore, ageze aho aranyemerera aza kumpa rimwe, ariko arambwira uti tuzongera kubikora ari uko twashakanye. Icyo gihe twarabikoze, nyine ntibyagenda neza, urumva nk'umuntu utamenyereye ibintu by'imibonano, yari akomeye, ababara, yatirekura ngo yisanzure, urumva ko bitagenze neza. Ariko nk'umuntu wanjye nakundaga, ntabwo ibyo byari ikibazo, narategereje, tuza gusezerana, turabana, ntabwo yatumye dukomeza kuryamana icyo gihe. Narategereje, turasezerana, turabana. Ariko ikintu cyanguye nyuma tumaze kubana, twaje gutinda kubona umwana. Ariko ibyo ntago ari impamvu ikomeye. Ariko nanone ikindi kintu cya kabiri cyangoye mu kubana n'umugore wanjye, ni uko nasanze ari ba bantu nyine badakunda imibonano. Nasanze ari wa mugore udakunda imibonano kuva twabana kugeza n'ubu ku myaka 4 tumaranye, n'umuntu udakunda imibonano. Ni wa mugore udashobora kugusaba, ni wa mugore udashobora byibuze kugushotora ngo agushyire muri mudu, ni wa mugore udashobora kubishaka mbere yawe ngo abe yagusaba, ndetse ni na wa mugore ujya gusaba nijoro waba ugiye kumusaba agahita yisinziriza akigira nk'aho atari kukumva, kandi nyamara ari kukumva, ahubwo agira ngo ugire ngo yasinziriye umwihorere. Mu gitondo nabwo ndabyuka namusaba kanyima akaguma yisinzirisha ngo aracyafite ibitotsi, nyamara naba nkimara kubyuka nawe agahita abyuka. Uti umugore wanjye twabanye mukunda cyane, ndetse n'ubu ndacyamukunda. Utariko ibi bintu byarambangamiye cyane, iyo nicaranye n'abandi bagabo tuganira ibintu by'ingo, bavuga iby'ingo zabo, njyewe numva nta kintu mfite cyo kuvuga. Muri make navuga ko kuva nabana n'umugore wanjye tutarakora igikorwa cy'abashakanye. Uti birambabaza kandi bikandisha umubiri, nkahorana irari ry'umubiri, nyamara nanjye atari njye. Byageze aho nkajya mfata umwanya munini mutegura, nkajya mfata nk'iminota 30 mushyira muri mudu kujya byibuze ndebe ko ari njye waba ufite ikibazo. Nyuma nagiye njya kugisha inama abahanga mu bijyanye n'imibonano, bakambwira ko byibuze nzajya ngerageza nkafata nk'iminota 30 cyangwa isaha mutegura, nkamukurira ibishoboka byose tukareba ko hari icyo byatanga. Nakomeje kujya mbikora ariko mbona ntacyo bitanga, ntabwo yorohaga, ngaza n'ububobere nk'abandi, cyangwa se ngaza n'ingabo yazana ayo mazi, nta na kimwe cyabagaho. Ahubwo twarabikoraga nanjye ubwanjye, nakumva ndi kubabara bitewe n'uko habaga hakomeye nkabireka. Nageze aho nza kumubaza ute sesheri ufite ikihe kibazo gituma utagira amazi, utagira ububobere, ibintu nk'ibyo. Ikintu cya mbere yaransubije, yarambwira uti wazagiye gushaka abo bandi bagira ayo mazi, cyangwa wazagiye gushaka abo bandi bagira ubwo bubobere. Nkurikije ukuntu agenda nyitwaraho mbona atankunda. Sinzi niba twarabanye nkunda cyangwa atankunda, ariko kugeza ubu mbona atankunda. Kubera akazi kenshi twagiraga, byageze aho tuza gushaka umukozi, umukobwa wari uvuye mu cyaro, gusa umukobwa nyine mwiza ubona ntacyo ubaye. Uwo mukobwa yari umufiyemere, yari afite abana babiri yabyaye, yasize mu cyaro. Yaraje akajya dukorera imirimo yo mu rugo, ariko ibyaje gukurikiraho natangiye kujya niyaranja nkajya ndyamana n'umukozi, kuko urwego byari bigezeho nari nsigaye nshunga umugore igihe wenda agiye mu kazi imbere yanjye nkajya kwikinisha. Natangiye kubatwa n'indwara yo kwikinisha, ariko nabyo mbona bizanyangiza kuko nari ntangiye kubikunda cyane kandi byampaga ibyishimo. Ahubwo ikintu nakoze
natangiye kujya ryamana n'umukozi. Nkajya ndeba nimugoroba, umugore amaze gusinzira, nkabyuka nkajya gusanga umukozi mu cyumba, tukabikora byarangira nkagaruka mu rugo. Cyangwa nkategereza bwacya, nkitinza umugore akajya mu kazi mbere, nyuma nanjye nkaryamana n'umukozi, ariko umukozi we yansabye ko umushahara we mukuba gatatu. Twarakomeje turaryamana, uwo mukobwa agera haba nk'umugore wanjye. Yari umukobwa nyine umenyereye ibintu by'imibonano, yari umukobwa wirekura, yari umukobwa nyine ubikora, ukabona bikoza bikunze kandi umeze neza nyine, ibyo bintu byose by'umugore yarabyujuje. Twarakomeje turaryamana, niwe mukobwa wa mbere, ibintu yanditse so, niwe mukobwa wa mbere, okay. Wayonse bwa mbere, numva ni ibintu by'agatangaza bitabaho, nanjye nakomeje kujya muha ku mafaranga, turakomeza turabana. Uti gusa ikibazo naje guhura nacyo ari nacyo cyatumye mbandikira, umukozi naje kumutera inda mu buryo ntazi, nabyifuzaga ntanabishakaga. Yaje gusama, amajije gusama bigenda nabi, indi mugwa nabi, atangira kujya aciragura, yirwa aciragura, yaba yatetse. Umugore wanjye abireba akumva agize iseseme ntabirye, bigira aho nyine bitangira kumubangamira. Umugore wanjye atangira kubikeka ko uwo mukobwa yaba atwite, kuko yabonaga uburyo yitwara bidasanzwe. Umukobwa yaba atetse ibiryo agateka aciragura, byaba bihiye umugore akagira iseseme ntabirye, atangira kumuca mu guteka, aravuga uti gikora indi mirimo nzajya nza nitekere. Byarakomeje, umukobwa tuguma kuryamana. Nageze aho mbwira umukobwa uti urabona ko inda yawe yatangiye gukura, reka nkushakire inzu yo hanze ugende ubemo, nzajya nza kugusura, nzajya nkuba hafi, dore n'ubundi nabuze umwana, nkeneye umwana, Imana ishimwe ubwo wasamye. Umukobwa naramwinginze musaba iyo serivisi, arabyanga, aravuga uti abagabo n'abasore n'abana babi, niyo mpamvu mfite abana babiri bicaye mu rugo kandi badahuje base. Rero ibingibi ntabwo nabikora, ntabwo nagusiga warantinda. Uti ntazajya muri iyo nzu, ugahita untererana ntuzongere no kuza kundeba, nkazicwa n'inzara. Uti ikiruta ntaguma ahangaha. Umukobwa nakomeje kumwigisha, umukobwa arabyanga, mbona nta gahunda afite yo kugenda, kubera ko atari yizeye ko nagenda nzakomeza kumwitaho. Hashize igihe, indi imaze kugira amezi atatu, umugore noneho anabibona neza ko umukobwa atwite, arangije atangira kumubwira uti ibi bintu ntago bizakunda, ndashaka uzataha iwanyu cyangwa usanga umusore waguteye inda, kubera yuko ntago twaguma kugucumbikira utwite, ntabwo wakomeza gukora akazi utwite, ntabwo byashoboka n'ubundi no kugakora, nawe urabibona ko bikugoye. Umukobwa barabimubwiye, abura icyo akora, abura uko abigenza. Umunsi umwe nari nagiye mu kazi, ubundi umugore wanjye atashye abwira uwo mukobwa uti mu cyumweru kimwe gusa ndashaka uzaba umaze kwitegura usubira iwanyu, ntabwo bino bintu bizakunda, ntabwo uzakomeza kuba hano utwite. Uwo munsi navuye mu kazi nsanga umukobwa yiriwe arira ameze nabi, ubona ko yababaye, ndamubaza uti byagenze bite. Arambwira uti madamu wawe yanyirukaniye, mbwiye ko icyumweru kimwe ngomba kuva hano, nkagenda nkasanga wanenda, nabuze icyo nkora, nabuze uko mbigenza, tubundi niba utamukunda n'undi katakwitaho waje tukajya kwibanira. Uwo mukobwa nicyo kintu yansabye, mbona ko atari umwana mubi, ahubwo ikibazo ari uko atanyizeye. Ndamubwira uti se umugore wanjye namenya ko naryamanye nawe bizagenda bite, famiye yanjye bizagenda bite, nabyo kubiza nteza ikindi kibazo. Byaraducanze kandi kuko umukobwa arabyanga, kandi ntabwo nari mbuze amafaranga yo kujya kumucumbikira mu yindi nzu, kandi ho nari kujya mwitaho nkajya no kumureba uko mbishaka. Umukobwa yarabyanze. Rimwe hashize iminsi ibiri, navuye ku kazi ntashye, nsanga umukobwa ari hanze, hari saa tatu za nijoro, ari hanze afite n'ibikapu, arambwira utumugore wawe yanyirukanye, yampaye amafaranga, arambwira uti ninshaka ahantu njya, utari ko byanshanze, nabuze aho njya, byanyubiye. Uwo mwanya nahise mfungura ko nari mfite urufunguzo rw'inzu, umugore ndamutonganya, ndamubwira uti gute usohora umuntu muri iri joro, umukobwa utwite nk'uyu urabona arajya hehe? Wamwitondesheje ukamuha igihe akitunganya akazagenda akabizi ko atabyarira hano? Umugore nabonye atabyakiriye neza, gusa nde arareka uwo mukobwa arinjira. Hashize iminsi ibiri, hari mu gitondo, umugore wanjye yabyutse nanone abwira wa mukobwa uti naguhaye iminsi ibiri, noneho ndagira ngo ugende, ntabwo urongera kundarira mu nzu. Uwo mwanya numvise batangiye gutongana,
numva umukobwa atangiye kurira, nahise nsohoka mba mbihunze kubera yuko nari mfite ubwoba bw'uko uwo mukobwa ashobora guhita amubwira ibyanjye. Nawe narasohotse mbaca mbwira uwo mugore uti ariko wakitondesheje uyu mukobwa, mbura umugore yariye karungu nsa nk'ugiye ku muhanda gato mba mbahunze. Uwo mukobwa umugore wanjye yaramusohoye noneho nabi cyane n'umujinya mwinshi, aravuga uti mvira mu rugo, ndabona udashaka kuva aha ngaha kandi ntabwo bizakunda kuhabyarira. Umukobwa yahise agira umujinya nawe ahita amubwira uti uwo mugore wanjye yaramubwiye uti wagiye ubundi ugasanga waguteye inda. Umukobwa yaramubwiye uti sindagiye ndamusize kubera iki? Umugore yaratunguwe aramubaza uti waguteye inda ninde? Umukobwa yahise amubwira byose aramubwira uti uwanteye inda ni umugabo wawe, none ndagiye ndamusize njyewe njya kuruha mu cyaro mfiteyo n'abana babiri njyaneyo n'uwa gatatu kandi nsize umugabo wanteye inda hano? Ntabwo byakunda, ahubwo we aze kuza abyikemurire naho ubundi ntabwo nagenda. Umugore wanjye yaguye mu kantu aratungurwa arumirwa ahita acisha make, ahubwo arongera afata ibikapu by'uwo mukobwa abisubiza mu nzu. Ikigoroba nka saa munani naratashye ngeze mu rugo nsanga biyunze babaye inshuti, nsanga biyunze nyoberwa ibyabaye, nyoberwa uko byagenze, gusa ndakomeza nigira mu byanjye. Bukeye bwaho umukobwa ubundi yararaga muri saro, hari hari indi matera wiyaryamaga muri saro. Bukeye bwaho umugore yaragiye agura utubati twinshi, agura ibintu byinshi cyane by'ibikoresho byinshi naho nagabitanakenewe nibaza impamvu abiguze, biraza byuzura muri saro umukobwa abura ahantu yongera kuryama. Amaze kuhabura nagiye kubona mbona ubwo nari ndyamye mbona umugore arinjiye azanye na wa mukobwa, nkibakubita amaso umutima wahise usimbuka ndavuga uti noneho nibyo bagiye kumbwira. Umugore wanjye yahise ambwira uti uyu mukobwa yabuze ahantu arara kuva uyu munsi, agiye kujya arara hano mpaka igihe tuzamubonera aho kurara. Nayobewe ibyo ari byo ndavuga uti ese tugiye kujya turarana n'uyu mukozi? Uti yego niko bigiye kugenda ihangane, abimbwira n'umutima mwiza ntiyambwira ko yamenye ko namuteye inda. Iryo joro umukobwa yaraye aho, bukeye mu gitondo we abyuka yigira hanze mu mirimo. Bwira umugore wanjye uti ntabwo ibintu bibaho, biriya bintu wazanye bimwe na bimwe bisohore, uyu mukobwa ajya arara mu ntuze muri saro. Umugore yaransubije uti ko ari umugore wawe se wamuteye inda, kuki wumva ko we azajya buraharara? Twese turi abagore bawe, reka twese tujye turara aha ngaha. Uti n'ubundi nabonye nagutwitiye. Atangira kubishyiramo inyoro kubera yuko we gutwita byari byaranze. Twarakomeje tubana muri ubwo buzima ariko birangora cyane kubera yuko kurarana n'abagore babiri byo ntabwo ari ibintu nari menyereye. Gusa bwarakega mu gitondo kuko umugore yazindukaga ajya mu kazi, wenda wa mukozi tukongera tukaryamana stress zikagabanuka. Byageze aho umugore wanjye atangira kujya nsaba ko turyamana, noneho numva ni ikizamini gikomeye kuryamana n'umugore wanjye wa mukobwa ari aho kandi na wa mukobwa nawe tujye turyamana. Byarangoye ndabwira umugore wanjye uti kuki uri gukora bino? Arabwira uti twese turi abagore bawe, ufite ikihe kibazo? Kindongora nawe ujye kumurongora, njye nta kibazo bintwaye. Uti kandi niwitwara nabi ugatangira ukavuga ngo bibaye ibibazo birebire, nzabibwira famiye zimenye ibyo wakoze. Iryo joro naryamanye n'umugore wanjye turyama na wa mukozi ari aho. Hashize iminota ingahe numvishe wa mukobwa ari kurira ariko ubucece ku buryo nta muntu wamwumvaga, ariko ngiye kuko nari ndi hagati n'abaga mwegereye narabyumvishe. Byarambangamiye kandi n'ubundi nubwo naryamanye n'uwo mugore n'ubundi ni kwa kundi, ntabwo yabikundaga, ntabwo yabishakaga cyane. Yabikoze nkeka ko naketse ko yabikoze kugira ngo ampime. Twarakomeje tuba muri ubwo buzima nkajya ndyamana n'umugore nijoro, bwacya yamara kugenda uwo mukobwa nawe mu gitondo akabinsaba akambwira uti mwatumye mbishaka, nanjye mbabarira nkemurira ikibazo. Byarambangamiye ngeze aho mbona ni ukumuhotera, nza kugisha inama umugabo umwe inshuti yanjye arambwira uti ibyo bintu ntibibaho, va muri urwo rugo niba n'ubundi umugore atakwitaho atagushimisha, va muri urwo rugo, n'ubundi urugo rubi rurutwa na gereza, ahubwo ushake inzu wibaniremo n'uwo mukobwa wawe cyane ko anagutwitiye. Nanone mbona ndaba mpemukiye umugore wanjye, ariko nanone nkabona nabwo bitari ibyo no kumuhemukira, azanabwira famiye ibyanjye. Nanone nkongera nkibaza ese uyu mukobwa nabyarira habyo bizagenda bite? Byarakomeje birangora, ariyo mpamvu nabandikiye nifuza ko mungira inama. Hari mu bitekerezo bitanu by'abantu batandukanye, ntago naburamo ibimfasha. Ni ukuri ndaremerewe kurarana n'abagore babiri, nkaryamana n'abagore babiri, nkarongora umwe nijoro mu gitondo nkarongora undi, birambangamiye cyane. Ntago mumpeka, sintuza, sinsinzira,
kuva icyo gihe twatangira kurarana n'uwo mukozi ntabwo ndongera gusinzira, kuko kurara hagati yabo bombi birambangamiye cyane, mbona ari ihohoterwa. Niyo mpamvu nifuje ko mungira inama y'icyo nakora.